Wowe ko wazindutse harubika wicaye hano, habaye iki? Ubwo nyine mba nishakiye. None se twe ntabwo dushonje? Mwagiye guteka tukarya. Abugisha wari wigeze ubona ahaha cyangwa wa wundi wagiye ku kazi? Wajya kubyutsa uriya se akaza agateka. Mwihorera, buriya mu kanya araba abyutse. Huyu siku ni mwema sana. Yego. Ikibazo cyanjye. Use, ndajyana. Ariko bro, ubundi ugira mu mutwe? Uratinya ukabwira umuntu ungana nkanjye, ubwanwa nk'ubu ngubu narakuze, umuntu ugutunze wa cyana we, ngo ngira undi se ufite ikihe kibazo mbere y'ibindi byose? Mfite ikihe kibazo? Mfite ikibazo cyo kurara unukira sinsinzire. Urabona Keza yabyutse kare kubera umunuko wawe wamujengereye. Eh? Eh, nicyo utumva se? None so icyo nicyo kibazo ufite? Kandi reka mbwe, ntiwongere kunkoraho. Izo nda zawe wirirwa wicira mu myenda, hato najya gukina n'abandi bana bakankura hino. Mwana ra, egera hino. Imyenda yabaye itya kubera iki? Kubera kuyifura, ndabona idakeye. Ubu ejo uzaba ngo njye kugura indi myenda kubera agasuzuguro ko kumesa buri munsi, eh? Imyenda yabaye nk'akayungirizo, guhora njya njyewe jya ubona nkonja. Uramaze, ni uko nyine imyanda iraza ikakwibikamo. Dore ibyatsi, dore inuza ziravuvuka, wagira ngo urimbwa. Jesus is Lord. Mwana. Ubundi banza undebe, wirebe twese, undebe nawe wirebe, urebe uko nsa n'ukuza. Si twaraye mu buriri bumwe? Ejo wowe wiriwe ntaho uzi njyaho kugira ngo uzajye uratubuza amahoro, wirirwa utugira ibyanda byose wariye, ukadusuragurira, akubitaho imisuzi yawe, ugakubitaho n'ukunuka, inzu ikagaga yose. A petit frère, nakubwiye ngo iki? Narakubwiye ngo utubaye se na nyina yubaha mukuru we. None reba ibintu usigaye unkorera, usigaye unyandagaza. Funke! Kandagare ku gasozi. Apostle will hear of this. Si mwebwe ko muhora murwana mufite? Byose birakureba ko kareshya nk'ingufuri. Tumuka, va, genda se, genda, genda, mva imbere sinzakubone page ku gasi, genda. Basaza banjye batari bito. Tu uzagenda ube nk'abandi. Inshinzi ko kareshya, ubona ukuntu kareshya nuko gasa. Tumuka nawe, jya mu nzu. Dore ubonye mushiki wawe atagenda, nawe wagenda n'ejo bundi wambe sirewe he niyo yayo, eh. Nzareba ko uwo mwanda wawe hari icyo uzakumarira. Marira iki se? Umwanda utuma nshyuha ubushyuhe, urabona ntabwo njya mesa, nkahorana ubushyuhe. Kandi ceceka, ceceka wakana njye, urumva? Ntukamenyere mu by'ukuri. Ariko ugize iduru zanyu narazirambiwe zo mu rugo, narazirambiwe, narazirambiwe. Kandi ikimbabaza ni nawe mukuru ufite utugambo twinshi twinshi twinshi. Mushiki wacu ntabwo yicara hano, murumuna wacu buri kumusakuriza. Kariya se, kariya agashinzi uragashaka. Utagatuka nkahita nkuhungabanya, utagutuka nkahita nkuhungabanya. Nawe ceceka aho ngaho, uraza urutura ibigambo. Mubwire. Uzi uko Utangiye byagenze? kumveyuka, nawe utangiye kumveyuka. Kandi ndumva inzara mfite rwose no kugira mu masukuro mu bwonko n'utugambo twanyu mwirirwa musakuza. Inzara sa na ipamu. Keretse ikwinjiye ikakwinjira muri ako kantu, Nta nubwo amasahani ururimi yogeje, rwawe oya. ruza rumotera. Nta nubwo amasahani yogeje, banza umuzane isahani abanze yoze. Inde, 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 inde? Jewe bubu kibazo. Banza babaguhe n'isahani yoze. Inde, inde, jewe, jewe? Ahubwo peti, genda uzane n'ibiryo nirire. Ngahabwa akato mu batwa, gahabwa induru ku munwa. Baraguha ibiryo wasenye, watetse, wakoze iki? Aho kwa cyane usigaye unamveyuka. Ni ukuza mushora inda gusa. Kuzana iryo sahani. Uranzumburutsa tu, uranzumburutsa. Genda uzane Reka isahani. nzamuzanire woze. Naje, naje, nawe ujye koza. Fatwa, gafatwa. Jesus! Cyanara, ahubwo aho kugira ngo wowe byoze, njyewe ni mukuru wawe nze Najya byose. kubimwihera. Ndi icyana, wowe uri icyana. Hu, genda wozohoha n'ahandi. Njyewe umuntu avuye mu kazi ananiwe, warangiza ngo noze sahani, uzi ko wanabyibagiwe wowe, nta soni? Kibagirane. Wowe ngo amabwiriza nkubwira, azana ibiryo ubizana hano, pana kwirirwa uvuga utugambo twinshi. Ntabwo twunagutumye we, peti yangu, urumva? He, reba icyo abandi, zana hano sha, zana hano icyakura. Uraruguka icara n'ubundi uri muto, uzanzajya n'ibyo ndeba. Mekenye umire. We. Ongera no kwikoza intoki nahita. Muzanira amazi akarabe. Wowe nande vuga ngo zana amazi ngo izo nshaba zawe ndazica. Haguruka nande ndabona ufite indambi. Cha. Ndangatwa nawe dore ko kuza. Peti maguruka imbere sha nagucaye umwana. Ndese. Nzambatekera bahaye mwanjamwe no kumurye mu Rwanda mwana. Tuvuga ngo Peti tuvuga ngo reka indambi we ntago nakuza inja mu nzu. Nubwo ibiryo byari biryoshye. Ariko sha nuko nari nshonje nawe ubundi wako byari biryoshye. Uri kurya inyozi. Kesha. Uriya rurariye tetari hariya arimo arakina araza yenda nko kunogokamo amaso ibiryo cyane. Kugeze nta magambo. Ni aho ngaho. Sawa. Rurara rwishimagura wagira ngo arwaye uburozi. Sawa nyine. Sawa uvugisha utwo ushaka twose. Ihumuriza wumva ukuntu anuka. Asara umuntu yumuriza ibiryo wacyane ko nawe wataye umuco. Gatarwe mu mwobo. Ngo naza nkakujugunyamo. Nabireye mutabishaka ariko ndabimaze ewa. Iri ni irya nyuma. None se bajyama banje mwaminduye inka. Mwaminduye ihene. Cyangwa ni nakubwiye ngo ujya koza isahani ukabyanga wowe. Siko nzi ko mwasekuye nabi. Baba we buryo ubugome bwishe nyirabwo nukuri kw'Imana. None se niga zanjye Yesu Kristo none we. Irya n'ubundi yabimenyereye. Oya. Nariye byinshi ariko ntacuba ntacuba nushaka. Umwanda ratavugaga rata. Nta kuntu wama ibiryo n'izo nda zawe ngo nibi byatsi nubikiriremo. Suba waransuzuguye ubonye isomi. Cyakora murankoze. Mana yaje we. Umenye isani nka yose nagi. Wanuza urabona ukirwa cyishima nkatekereza ko cyanatanga n'ibintu bizima kumbi wanombiwe uzajya wirirwa ungaburira ibyatsi nkaho ngenda inka cyangwa ihene. Uzawirwa wananguruje kurya. Nta wakoze. Noneho sabiriya wenyine. Ukunuka nako kinuka. Mana we. Noneho mana ibintu mbaye. Quelque chose imbécile, crocodile, fucking, hein? Petit, urabona isitira yanjye igiye ubahanduza aha ngaha noneho. Umucanga wanjye urawuyora. Oya ntabwo mbyumva rero ukuntu ngize. Iyi myenda sitire nari mvuye mu rugo meshe. Reba agasozi nzamuye we mujye ukaza unyitamika.